Zaburi y'ijana na mirongo itanu. Haleluya. Mushimire Imana ahera hayo, muyishimire mu isanzure ry'imbaraga zayo. Muyishimire iby'imbaraga yakoze, muyishime nk'uko bikwiriye gukomera kwayo kwinshi. Muyishimishe ijwi ry'impanda, muyishimishe nebero n'inanga. Muyishimishe ishako n'imbyino, muyishimishe ibifite imirya n'imyironge. Muyishimishe ibyuma bivuza amajwi mato, muyishimishe ibyuma birenga. Ibihumeka byose bishime Uwiteka. Hallelujah.